Mana wanjye rero, ibihembe by'intama ntawe umenya aho bikura byerekeza. Nashakaga kukubwira ngo nta muntu wamenya ahazaza h'uruhinja. Naho ibitsindagiwe n'umunwa gusa ntibyuzuza ibigega. Nashakaga kukubwira nti ibintu byubatswe mu magambo gusa ntacyo byageraho. Nuko rero mwana wanjye, byarase ndora, niyo mpamvu nkunda kukubwira mu migani, kandi ni koko byarase ndora mwana wanjye, tugira impagaritse n'ubugingo.